Ah chérie, iyo mpuye nawe mba numva ndi mu isi yanjye ya njyenyine. Baby, noneho ntabwo ubizi, njyewe mba numva ibintu biri kunzamuka mu mubiri. Se chérie, ni ukubera iki buri gihe iyo duhuye mba numva umubiri wanjye wese ubyibuha none? Buriya njye ntabwo ubizi, mba numva iyo duhuye nakora ikintu kandi atari ngombwa. Intare nawe wakiba uziko amasaha yo kujya ku kazi yacitse, ako ndibera nka ziranye ndakusha. Ubundi nababyaye ku giti cyangwa nababyaye ku gitera. Amasaha yo kwiga iyo ageze mutarajya kwiga, muba muri gutekereza ngo... Ako se papa, wagireka kubyuka uvuga nabi. Erega mwabandwe, ntabwo ari ukubabwira nabi, bagira ngo muzakure muri uyu mudugudu muri intangarugero. Z'ubundi basaza banyu bari he? Kandi ubu wasanga nabyo bigituramye mu nzu, dore ko muri ino minsi bisigaye byumva nabi. Ariko sha, muri ino minsi ko mbona musigaye mubyuka nk'abadashaka kujya kwiga, ntimushaka kuzambera ibirungo? Humura papa, ntabwo tuzakubera ibirumbo, ahubwo tuzagerageza kuba intangarugero muri uyu mudugudu. Ubundi ni njye mugabo wabyaye. Ako saa nta rimwe mugire vuba mujye kwiga, nanjye ndebe ko najya kubashakira icyo muri buze kurya muri uyu mugoroba. Se bro, iyo duhuye nawe bikorwa ntabwo buri icyo uvuga wa kintu. Nari nzi ko gusa n'igihe bibaho gusa. Yego we, ariko uzi n'ibindi, uyu munsi ngomba kugenda noneho nkahura nabo mpita mbemeza. Umva, ngiye nsigaye murana nabo nkahita njugumira wa kintu. Ntabwo uzi, noneho ubu ngubu navumbuye ibanga. Baza ati ni irihe? Ni irihe se wa kintu? Reka tubanze twitemo ifege wa kintu. Ariko man, siko amafega ahita abikora man. Iwa buriya iyo ijisho ryabirindutse uravuga n'icyo utari kuvuka kivuga. Nk'uko ubwenge busa nk'ubwayobye, kuko amafega bakugezemo ugahita uvuga amagambo nabi utazi, ugahita uyavuga. Hey, buriya ushobora no kwikanga wanamuhaye n'akabizu, kandi kubera iki rya fege riri mu kazi. Nareba bro. Reka tubanze twitemo amafege wa kintu, buretse dore twayatumije, reka babanze bayazane. Tubanze twitemo nyine. Fresh tu. Ariko ririya ibintu tuba dukora ntabwo aba ari byo. Ibihe se? Papa aba yatwohereje ku ishuri tukajya kwirebera abasore. Sha reka, turacyari bato, tujye turya sho. Nushaka ujye unyumvira, ndi mukuru wawe, kandi wibuke abariye sho ahantu bari. Sha, ibyo ntabwo mba mbyitayeho. Nyamara nushaka ujye unyumvira, ahubwo reka mbaguhamagarira. Se man, cya gipeti ko mbona cyatinze kuzara? Man, kiriya gipeti ngo kiri kugenda ngo kigera mu mazi. Ariko ndi kubona kizi. Umva sha, banguka. Salamu mudiga. Salamu. Ye baba we, ntabwo muzi idani hirano mvanye nivanye mu menyo ya rubamba. Uzi kujyana ijyaho itabi rya 200 nitegeye imodoka y'1000. Ibyo se bibaho? Koko je akira. Umva se, ubuka nyine ubwire ba bantu nyine, uturebere nimba ba bantu hano bahageze nyine, tubanze tureka tube twitamo nyine, turaje narebe nyine guru kwa kintu. Kwa jina la Yesu, undebere uyu muntu ko urimo satanisha, ntabwo ari gusa. Nzi icyo navuga. Wa kintu, uzi ko ijisho risa ribirunduka. Man, aka kana aba ari keza wa kintu, ubundi gakura umutima wanjye. Nijwi kuva mu kanwa ni ikibazo, ndakurahiye. Ahubwo ndumva banamamagaye, reka nze ndebe umuntu umpamagaye ndebe. Ariko ari bya bibi biduhamagaye wa kintu, wasanga byatubuze. Se mwahageze? Sawa, turaje. Umva man, wibuke nitugera kwa biriya bebe bigire nkaho nta cyabaye. Gusa ushatse kuvuga iki? Icyo? Icyo nshatse kuvuga nyine, wigire nk'aho uri umumarayika utanywa ku kantu kugira ngo bayiducishemo. Ntaribi bro. Ntaribi nyine, ahubwo tuguruke tugende duhure nabo. Ah chérie, iyo mbuye nawe mba numva ndi mu isi yanjye njyenyine. Baby, noneho ntabwo ubizi, njyewe mba numva ibintu biri kunzamuka mu mubiri. Se chérie, ni ukubera iki buri gihe iyo duhuye mba numva umubiri wanjye wese ubyibuha none? Buriya njye ntabwo ubizi, mba numva iyo duhuye nakora ikintu kandi atari ngombwa. Turashize none. Yes Jeff, reka ubwo si ibyo bintu uri kumbwira byabaho? Reka ntabwo bishoboka. Ubundi njyewe narakubwiye ngo muri uyu mudugudu ni njye mugabo wabyaye, naho abandi bose barishuka. Gusa birashoboka, ntabwo nabyemera. Amagambo y'abantu b'iki gihe ntabwo nsigaye nyizereramo, ariko byasi kose ubwo bishobora kuba bishoboka, nta kibazo, kangereho ndebe. Mbere na mbere ubu ndabizi kamwe bamaje kugatera inda, ndagira ngo mumbwire neza, abahungu mwaba muri gukorana iki? Niyo mutambwiza ukuri turagira mu rugo ndabavuna mu maguru. Niba wumvishe neza, wumvishe ko nitugera mu rugo papa aradukora iki? Aratuvuna amaguru, kandi wibuke ko ibyo papa avuze abikora. Ntidukore ikosa ryo kumubeshya rero, kuko tugerageje kumubeshya noneho yajya yavunira rimwe. Ariko shaka mbona muri gutekereza cyane mu mitima, muri gutekereza ibyo mugiye kumbeshya. Ni abasheri bacu. Muri aka gasaza kadufatanya iki wagakoma. Ariko se bro, ubundi ko wavugaga ibintu wanabishyize mu bikorwa byagenze gute? Yesu we! Ese gasaza gakomeye nk'urukwi. Aha waruzi rero ngukubise ku muneke. Salamu alaikum wa alaikum. Ese ubundi muza waretse barakobwa bawe tukabaho? Reka sha, abakobwa banjye ntibishoboka kuba nabashyingira inkende nkawe, njya kuba byarutse ukuntu byamvuna. Ntabwo mwabakwene ngo mbashyingire inkoko, reka ntibishoboka.